nikintu nge nasubiramo hari ingingo n'umutoza ukomeye cyane mu mutoza nge kubwanje ari mu bato mu ari mu batoza bane batanu batatu bantuje bakomeye hari ingingo n'umutoza ukomeye bibaho yuko ekipe ushobora kwigeramo ukabura abantu bitabi aho ekipe ushobora kwigeramo nibigende nkuko byifuza ariko hari ingingo n'umutoza nago hari ingingo musajya gukina na ekipe tuvuge mugiye gukina par exemple mugiye gukina na Senegal nakubwire ngo ebana sa wenda Sadio Mane bana ragenda ari bukwice iki niki nakubwire izina rimwe ry'umukinnyi wo muhindi kipe atari uko atamuzi atari uko atazi karite uwo mukinnyi afite arakubwira uyu mukinnyi uyu ahanga akakwereka ukuntu uhagarara akakubwira niba ari rinye ya attack numero 11 abataka babiri na numero 7 akakubwira gardien afite niba ajya gutangira umwaxe centre arafungura wo kuri kabira afungure niba habaru wo muraxe ni umwata kumwarasohoka niba ho wo kuri kabiri uyo wari wasohotse ku wo muraxe aragarukamo hagati uyo kuri kangahe agenda kubaza kuva hano kugera kuri uriya wo kuri kabiri nta namasegonda 30 bakoresha kugira nange w'umusaza nakoresha amasegonda 20 kugera hariya akakwigisha ukuntu uhagarara mu kibuga akakwigisha tactique na technique bya akakwereka ukuntu umupira woroshye ari twebwe dushobora kuba twakomeza ikibazo cyabaye kuri hari ingingo cya uribuka byari mu bihe tuvuye muri covid byari mu bihe twese tumaze igihe abakinnyi twicaye umukinnyagazi kacu no gukora buri munsi buriya niyo waba wirukana imisozi magana ngahe ariko utabona match ngo ukine uburushwa na wa muntu nge ushobora gufata nkajya gukina mu bana batoya habaye ikibazo cy'uko hari ingingo twarahageze ugasanga uyu munsi ashyizemo ino ekipe ejo nago imuhayereza ritashaka kandi imikino ni mikeya cyane bishoboka kandi ari kuri pressure nawe ko hari ibyo avuye muri mukura yerekanye agomba kwerekana muri polisi ibyo byose rero ejo agahindura ashaka abandi bakinnyi mu byukuri nshobora kukwereka uyu munsi muri tize yuko ndi umukinnyi wa hatari ariko nagera muri match ugasanga ntago bigenze nkuko nitoje ejo akongera agahindura ngira ngo hari ingingo ikibazo cyabayeho si ikindi habayeho ikibazo cy'igihe kuko igihe cyari gitoya cyane kandi afite abakinnyi benshi agomba gukinisha agomba gushyira mu kibuga niyo pressure yuko avuye mu mukuru hari ikindi kimutoza agomba kwerekana no muri polisi ariko mu by'ukuri ni umutoza njyewe nshimira kandi umutoza ukomeye cyane kabisa imitoreze niyo notari bitandukaniye hehe imitoreze ya hari ingingo ne natare natare hari ingingo ngiye ikintu nabonye akwigisha uburyo ushobora ekipe mugiye gukina nayo ushobora kuyidefanda n'uburyo ushobora kuyataka bitandukanye na natasha ahubwo kuko uri wiyidefande ariko ntakwiye kuba wiyatake ugasanga kenshi ekipe iri inyuma cyane watwaye ibikombe muri Rayon Sports utwara ibikombe muri ekipe ya APR muri polisi mu myaka ibiri umazemo uri umwe mu badefanseri beza bari bari muri shampiyona nubwo washoje shampiyona byanze tubwire ni ikihe kinyuranyo kiri hagati ya polisi na APR na Rayon Sports gutwara ibikombe vidi cyane ko hose wabitwaye muri APR no muri Rayon Sports cyangwa cyaba ari ikibazo gikomeye uvuge wenda ibiri tekinike wenda ibindi ikintu cya mbere gukinira Rayon Sports na APR ni ekipe zifite public nini abafana benshi yaba ari match ntoya ari match nini stade igomba kuzura nawe nk'umukinnyi uravuga ati aha hantu ngomba niba umukinnyi wenda ukinnye ukina mu yindi ekipe aho ekipe nshaka kumenshoninga izina wenda ari bukore 50% ngenda akora ijana cyangwa iry'itanu ku ijana kugira ngo nzabashe ku wa muntu wese wageze muri stade mbashe kumukomvinka avuge turi no mukino ukomeye polisi suko buri kimwe cyose iragifite cyatuma kiyemera kuba yatwara igikombe iragifite ariko ngira ngo Rayon Sports na APR ngira ngo kubera buriya iyo utsinze match imwe ugatsinda match ebyiri ugatsinda match eshatu umaze kwinjira muri rythme yo gutsinda ubu umaze kumenya icyo iyi intsinzi ari cyo ngira ngo
ingufu umuntu buriya niyo umaze gutsindwa match ebyiri utangira kugira ubwo ku buryo n'equipe ntoya mujya guhuruka avuga ati none nayo iratwica rero Rayon Sports cyo Forest avuga ndacyumvise niba ushaka igikombe kuba ngo bakinye bamara ngiye yo maze igihe se batagitwara nanone still ushaho kuvuga mu mukoki nubwo ngo yangi twa igikombe champion ubu uzima mu myaka ino bakinye irukanye uko bangana isa bigira imana amurukanye fazari gusa nundi mukinyo rwo vena Namibia nabandi harimo umugande wahanyanyaje nawe yagendeye cyo gihinyira ngo sinzi uko yitwa gena kese nubwo ngo ikipe ishaka igikombe iri kugitutu kidasanzwe nubwo ngo iyo wibeshye rero kanabagumana nabukana kibura ni ibindi bibazo bindi nokuvuga ngo niba ushaka igikombe ugomba kufita abakinnyi nyine bari ku rwego rugitwara wakomeza igihe niko mbyumva ko nta kipe ikomeye yakwemerera kuvuga ngo niba ibagumanya imyaka ibiri ikakibura igize kubibona ko bari ku rwego rwo hasi ibamaranye imyaka ibiri nanone irakibuza niyo mpamvu ikipe ishaka igikombe zo muri Afurika tureka iby'Iburayi ko tugeranye ibitagereranywa iburayi bagira umushinga w'igihe kirekire niyo mpamvu Klopp aza akakwereka ibyo azakora kandi koko akabikora ariko muri Afurika si uyu munsi waho ushingano utari ni urugero ngo bigende bite sezo ya mbere rwakwereka ko nta cyerekezo ariko ku ikipe ishaka igikombe igishaka apana iyo ushaka imyanya myiza ikipe ishaka igikombe irirukana ko byamena kose irasezerera Faustin waru Faustin nakomeze yewe na na mbere yuko njya gutangira nakubwiye ngo ni igitekerezo cyane nka Faustin ngiye nka Faustin simvuze nunda afite uko abibona nunda afite ubona nundi mushinya afite uko abibona uyu munsi ntacyo ke tuvuge uri kuye first uzanye uwundi undi bagiye gukina na tuvuge wenda urugero ni Murakse cyangwa wenda ni hagati cyangwa ni imbere arabanza yige imikinire yiwe icyo gihe wenda ari kubitegura okay ntago nanone nzaza ngo uwo mwaka wa mbere biranashobora ko naza ekipi kandushe ingufu biranashobora ko naza nkagira ibihe bibi Hazard ni umukinnyi twemera yagiye muri Real ariko twemere ko ntago suko imikino suko uko yakinaga byahindutse suko nta yahinduye gusa ekipe ari si ikibuga kindi cyaje kidasanzwe ariko nuko hari igihe byanga hari igihe byanga kandi atari kuvuga ngo ntukore imyitozo atari kuvuga ngo ntuba muri condition nziza njyewe niyo nama yanjye numvaga ekipe ihari nkumva bari wenda hari urwego bari bamaze kugeraho hari ni wenda nibyo tuvuge nk'iyo ugiye kuva mu mwaka umwe ugiye kujya mu wundi ushobora kuvuga ati ibyiza byambayeho mu bintu icumi napangaga ibyiza byambayeho ni bitanu reka ibi bitanu bikore bagaje ujye mu wundi mwaka nabyo ibindi bitanu menye ibyo nkosora uyu munsi nshobora kudakosora ibyo bitanu byose icyarimwe ko nkavuga ati ibi bitatu cyangwa bibiri ndabikosoye akantu nkubaza akantu nari ngiye kuvuga iyo kipe iriho ubu yabaye karindwi bibibutse ni ikipe ishaka igikombe ariko yabaye karindwi aperi muri icyabaye 2019 igihe birukana 16 cyane abaje ntibaje gatwara igikombe ni ukuvuga ngo ikipe ishaka igikombe ishobora kwirukana igice kandi abishyigikiye ntibishobora kumbwira ngo urashaka igikombe wabaye karindwi nurangiza umbwire ngo ikipe igumane wiyikize ahubwo mbwira ngo iyo kipe igomba hafi igice kugenda ukazana abashya kugira ngo utware igikombe cya shampiyona gutwara igikombe si imikino niyo mpamvu nkubwira ngo ikipe ikomeye ifite igitutu cy'igikombe abashya nibaza bakaba ba munani cyangwa icyenda uzayisenya none ibikurikiraho simbi zari kugenda guha urugero raperi yazanye 16 zana abashya itwara igikombe ahubwo abashya uzana ni abahe uzana abashya barushwa n'abo wasezereye Faustin kandi ngiye nkwibariza gakomeye cyane ubundi abakinnyi b'abanyarwanda ntimugire umurengwe impamvu bivuga ni iyihe impamvu nari ngiye kubikoza Faustin polisi ifite bakame batwaye ibikombe polisi ifite radu watwaye ibikombe kuri kabiri ifite rutango watwaye ibikombe kuri gatatu ifite Usengimana Faustin watwaye ibikombe bafite Musa Omari watwaye ibikombe bafite Zidane watwaye ibikombe mufite Hakizimana Muhadjiri watwaye ibikombe Marite yarabitwaye Dani Usengimana yatwaye ibikombe Onesme yatwaye ibikombe Savi yatwaye ibikombe Sibomana Patrick Papi yatwaye ibikombe icyo nibaza uretse Kibonge Joni ku bakinnyi bafite amahirwe yo kubanzamo uretse Kibonge Joni uvuye muri Muhanga uretse na Onesme uvuye muri Sunrise nako Oze
bavuye muri Sunrise ni babiri gusa. Foster njye wicyo nibaza. Mu bakunda no kuvuga kuri radio. Nta murengo bakinyi b'abanyarwanda bagira Foster. Utarajya kuko. Kuko yamazina rakomeye kuko bakubaza. Ayo mazina rakomeye mu kundi. Utarajya kure. Yego. Sibyo. Ndakubarira match zitarenze 3 cyangwa 4 mu bakinyi bose uvuga bahuriye mu kibuga. Nizo match nazo umbwire uko zari zimeze. Ndakubarira match ya Kiyovu. Wenda twetakaje ku munota wa. Mutsindwa igitego kimwe kubusa cyari kenya da Imana. Ndakubarira match de Tour. Na AS Kigali. Bigombe cy'amahoro. Nibaza izo match arizo bakinye dushobora kuba bose barahuriye ku ntuzo ku kibuga mu kibuga ari 10 pitch. Ntabwo mwigeze bivuze ngo wari uri kuri match wari ngira ngo match za police nyinshi warazikurikiranye urambarira izindi match mu kibuga kandi dushobora nta njye ntago mvuga ko nkuko wavuze nda ngo umurengwe we ntago ubona ikintu twemeranya ni kimwe akazi dukora ka football ntacyo tuve muri football tujye mu buzima busanzwe anta uyu munsi uraje wice hano nduravuze ati Faust 100% yamaze gusenya muri Rayon Sport yego ejo se ubonye siko nsinye nage simvuga ko ari umurengwe ko akazi gako naniye aka mu bintu byose mu kazi kose kabaho habaho umunsi mwiza habaho umunsi mubi habaho bikunda haba naho byanga niba uyu munsi ntago byakunze nibyo muri kuvuga wenda icyo kintu ikindi kintu navuga wenda tugarutse kuri championnat yacu akenshi wenda abayobozi benshi agura yicaye kuri radio akava hey Foster ameze neza Foster twavugana kandi nyamara wenda match yarazirebye yagize amahirwe yo kundeba mu kibuga yagize amahirwe yo kunkurikirana yo kukurikirana buri kimwe cyanjye biranashoboka ko uyu munsi ngiye nanta twaba dufitanye ikibazo ejo naza akavuga se kuri radio Foster ameze nabi kandi wowe warebye match uri umuyobozi w'ikipe runaka uri umuyobozi w'ikipe cyangwa uri umukinnyi uri umuntu ushaka ngo ntacyo tuvuge ko atari umuyobozi uri umuntu ushaka ngo njye uyu munsi ubuzima duhuramo turi abanyarwanda nshobora guhura mu bundi buzima nanta tugashwana uyu munsi nidushwana anta ejo akaza kubera wenda ntitubeshya nshobora kujyana bifu na anta najya ahantu nkamuvuga nabi nawe yajya ahandi akamvuga nabi sibyo twese turi abanyarwanda niba uyu munsi anta yicaye ahangaha akavuga ati Foster ntago ashoboye match zanjye match tuvuge mu mwaka ni match 30 match 30 zuzuye ngo ni za champion ugashyiraho n'icyamahoro izo match zose wagize amahirwe yo kuzireba ese kuko anta iwo munsi avuze ngo ni ho ibyaranze byaranze biko ko bise byanga